mwakaza nanone kuri base de la TV none mwe muzamenyereye bageze bigana bitandukanye kumwe nagiye dohote uyifuhe kira nti kiruzima kandi kwirinda biruta kwivuza turakomeje byinsho byacu byiza kandi komeje kubashima mwese kuri mukomeze kwa natwe abantu mutwaza ibibazo mukora like mukora comments abantu mukora share n'ukuri ni inkunga ikomeye mu muduhaye turakomeje rero kukigisho cy'urukundo ni kigisho cy'ubuzima ubuzima rero ni ikintu kiza tugomba kwitaho urukundo no mu buzima ni ikintu kigenzi tujye kureba hamwe ibintu bitatu abagabo bashaka ariko batajya bavuga ibintu bitatu abagabo bashaka ariko batavuga turifashisha igitangazamakuru cya attitude seduction kitangazamakuru cyiza kivuga ku rukundo kivuga ku mabanga y'urugo ibindi rero nakuyemo ni ruje kubasangiza kugira ngo bihabwe agaciro ikintu cya mbere rero umugabo wese hava akagera akunda umugore akunda umukobwa umutungura mbese n'umukobwa cyangwa umugore atabasha gutekereza ukuntu ameze waho ndushobora kuvuga yego mujye atarayiteguye akavuga oya mujye yayiteguye yego mbese umukobwa uri mysterieuse mudamu uri mysterieuse mbese ba bantu nyine batumwe hamwe ahora afite amaranga mutima azamuka nyine yibaza ko uwo mukobwa cyangwa mudamu ameze ibyo rero abagabo barabikunda cyane ariko ntabwo bajya babivuga ntabwo bakunda abakobwa bacishwa aha ntibakunda abagore bacishwa aha iyo kubwiye ikintu icyavuze cyose uti yego mbese ni yego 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 umugore utazi kuvuga oya umugabo ntabwo ajya mukunda rero iki kintu nicyo kintu cy'ingenzi abagabo bakunda kandi batajya bavuga ko bagikunda abadamu n'abakobwa mube maso ntabwo abagabo bazajya bakora batekereza yuko uri umuntu wacishwa aha uvuga ngo yego nakugati tsurukaba ataranagiza kuvuga ngo tsu ukaba wagezeyo wa mugabo utagira ikintu akubwira ukaba wamaze kukivugaho rero ni ngombwa yuko umenya neza yuko akunda umugabo sorry umugabo akunda umugore ubutungura mukobwa ubutungura uzi kuvuga yego uzi kuvuga oya iya ari ngombwa icya kabiri rero abagabo bakunda abagore bafite inshingano abakobwa bafite inshingano bari responsable cyangwa se bari responsible wa wundi igihe cyose aho bari hose abafite inshingano agomba kuzuza mbese wa wundi uzi kwifatira ibyemezo wa wundi utazicara hariya wategereze wa mugabo yuko ari uzamufatira ibyemezo umugabo rero akunda umugore ufite inshingano ubwo rero ntabwo umugabo akunda umugore uzabona yuko namushyira no mu rugo rwiwe ari wa mugore utakwita ku bana mbese ujugunyanze ujwangaraye ukuntu utagira ikintu yitaho mukobwa cyangwa mudamu uzi gufata inshingano arakundwa n'abagabo iki kintu n'abagabo baragikunda ariko ntabwo bajya bakivugaho umugore rero ufite inshingano ni wa muntu uhora azi neza ko ibintu byose abasha kubibona abasha kubikora rwose akaba aticaye aho ngaho ngo aririze yuko umugabo ari w'umukorera buri kimwe cyose umugabo buriya ni abakozi bakunda no gukorera abadamu ibintu runaka ariko ntabwo umugabo akunda umugore uhora yicaye ategereje ko ari w'umukorera buri kimwe cyose ari w'umbegera buri kimwe cyose umugabo abasha kuza kuganira ariko niba utazi gufata inshingano utazi kugira ikintu ukora mu buzima ngo witeze imbere abone neza ko ari ikintu wanamara mu buzima bwe wagukandiraho ntabwo ibyo bintu bimushimisha ibi rero ni ikintu cya kabiri akunda umukobwa cyangwa umugore uzi gufata inshingano kandi uzi gufata icyemezo cyo ku buzima bwe akabasha no kugifatira abantu akunda ikintu cya gatatu cyo cya nyuma akunda ko muhindura uburyo bwo gukora amabanga y'urugo ubwo ni metode n'ahantu uriya iyo umugabo ntabwo azigera akubwira yuko akeneye ko muhindura ibi n'ibi ariko arabikunda ariko ntabwo abisaba akunda ngo muhindure metode mugende muzihindura ajya muzivanga akunda yuko nanone aho gukora amabanga y'urugo hagenda hahindagurika rero ntiyaza abikubwira ukajya kubijyanga ukabihindura ukabyamagana ntabwo uzabumubaniye neza akunda ibintu by'impinduka akunda impinduka mu bintu byose ariko by'umwihariko agakunda impinduka mu bijyanye n'amabanga y'urugo ubwo rero ukurushaho kwerekana yuko unezezwa n'ibyo umugabo mbese aba akunda nubwo atabikubwira
rwose ukajya wibaje ukajya mu butwa ukareba ibintu akunda ukabasha kubyitaho ukabiha agaciro by'umwihariko ibindi bivuze buzabana neza ukurushaho rero kubyitaho ibi nawe arushaho kujya gute kugukunda akadakwitaho kuko uzabura umugore w'igitangaza ni nacyo utandukaneho n'abandi bagore bose n'abandi bakobwa bose ni ibintu bitatu uko tuvuze icya mbere kubuzi gutungurana uzi gufata icyemezo cy'uvuga yego cyangwa oya icya kabiri kuba uzi gufata inshingano ukaba uzi gufata ibyemezo runaka ku bantu ukunda nawe ubwawe bibasha kukugiraho iterambere ry'ahazaza bibasha kugufasha mu iterambere ryawe n'iry'abakunda ndetse n'ikindi kubasha kuba uri flexible ubasha kwemera guhindura ibya metode ndetse n'ahantu ho gukorera amabanga y'urugo ese hari ikindi kintu ushobora kuba wabwira mu byo navuze yarishyira muri comments niba ubushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusagiza ibigisho inshuti n'abavandimwe byagiciro kwa ramwe ndakubera gedo hotel wipuhe nawe ubutaha muri video ikurikira bye.